about them. Batangira bagira ati nugaburira imbwa. Imbwa uzayigaburira iminsi 3 izakwibuka imyaka 3. Ariko nuramuka ugaburikira imbwa mundu uzakigaburira. Cyo kikwibuke mu myaka 3 ariko nikikwibagirwa kizakwibagirwa mu minsi 3. Iyo ni imimerere y'ikintu duteye muri isi. Ukuntu ikintu ukoreye umuntu uyu munsi ashobora kukizirikana uyu munsi ariko ashobora kuba yakibagiwe. Uzifuriza abantu ibintu byiza nawe ibintu byiza bizakugarukira. Ayo ni amategeko y'ikiri imbwa mundu niko tubaye muri isi. Buri kimwe cyose ufite muri ubuzima bwawe akenshi nicyo kintu niyo ndorerwamo y'amahitamo ufashe. Niba ushaka ibintu bitandukanye n'ibyo ufite uyu munsi ugomba guhindura amahitamo ufite. Urakomeye akenshi n'umenye ko uri umunyantege nkeya. Uri mwiza kubera ko amaze kumenya ahantu intege nkeya zawe ziri. Uzaba umunyabwenge kubera ko hari ikintu wize kandi wakigiye mu makosa yawe. Kandi ntuzigere wumva umerewe nabi nanone bitewe n'uburyo ki abantu bakunda kukwibuka ari uko bari mu byago. Ahubwo uzajya wigaruramo imbaraga utekereza ko ari we buje ibamurikira mu gihe nabo bari mu byago. Kenshi cyane ubuzima buhagije bunyuzwe nibwo buzima bwiza kuruta bwa buzima ugeze mu gihe cyane ukumva ugeze ku bintu bikambaye cyane. Ubuzima wumva unyuzwe aba ari roho yawe inyuzwe, ibitekerezo byawe n'umutima wawe unyuzwe. Kini teka jihoraho ntuzigere wivuna ubwawe cyane cyane bitewe n'ibintu bibi bigenda biza muri situation yawe n'ukuntu teye n'ukuntu wimva. Ibintu birashira. Akenshi ita ku bintu byawe urimo ukora uyu munsi ntukajye wita ku bintu bigustresse uyu munsi. Hari iminsi ibiri ya mbere y'ingenzi mu myaka ni iminsi ibiri. Hari ejo hahise, hari n'ejo hazaza, ariko umunsi wa mbere w'ingenzi ni uyu munsi turiho. Umunsi ukunde uwizere ndetse n'uwaho ubuzima bwe bwuzuye. Ubuzima ni ikizamini gikomeye. Abenshi bakunda gutsindwa cyane cyane kubera ko biganda abandi kandi ntibigere bamenya ko buri muntu wese burya afite ikibazo gitandukanye n'icyundi. Stress ni iki? Ni umwanya uri hagati ya cyane cyane y'ibintu twitegura ubwacu kugira ngo tugereho no kuri kwa nyako. Uko uwo mwanya ubaye munini nibwo stress ziyongera tukabona ubusa. Hari ibintu bice byinshi cyane muri isi utabasha kugarura. Ijambo ryavuzwe, amahirwe watakaje, igihe n'igikizere cyawe cyatakaye. Ntabwo ibyo bintu muri isi bigaruka. Uzahane ko nta na kimwe kizagucika. Ntabwo twigeze duhabwa ubuzima bwiza cyangwa ubuzima bubi, twahawe ubuzima. Ni twebwe rero duhitamo kugira ngo ubuzima bwiza bwacu tubugire bwiza cyangwa tubugire bubi. Rimwe na rimwe cyangiritse cyakugira kigahuzwa, ubabaye yakizwa akongera agakira ahari umwijima hanjye ndetse ndurumuri. Akenshi na rimwe na rimwe ariga kwikunda none biba bimeze nk'aho ari ivumbi riba rigeze mu maso. Iyo utarikuyemo bigakukomerana cyane bikakumerera nabi. Kunesha uburakari bibuze urukundo, kunesha uburwayi bibuze ubwiza. Umuntu uzahangana n'ibyo bintu byose mu buzima bitumenye ko ugomba kuba wakomera muri ubuzima ukarushaho gutera imbere kurushaho. Kandi ni byiza iteka kugira ngo ugende wenyine witonze kuruta uko wagenda mu kivunge cy'abantu benshi utazi yugana. Ntabwo ujya uhura n'abantu mu buryo bwa agisida. Iteka hari impamvu buri muntu wese aza mu buzima bwawe. Hari igihe aba ari isomo cyangwa ari umugisha. Ntuzigere wizera kuri hejuru y'abandi bantu cyangwa uri hasi y'abandi bantu. Komeza ubwawe umvuce bugufi utitaye uburyo kiwize. Uri umunyemana, uri umukire, uburyo urenze izere. Uburyo ufata abantu kenshi nibwo bukubwira ukuntu umeze kandi ubudahemuka ni buri kimwe cyose kuri buri muntu wari wese.